mu nzego zitandukanye, politiki, imyidagaduro n'ibindi bigiye bitandukanye harimo no gusenga. Niwe mugore wenyine wujuje Beka Arena ku kigero nk'icyo yuzuyeho, kandi niwe mudamu wa mbere wahaye igishoro abazunguzayi bagariye ubuzima hari abagiye kwiyahura. Ariko rubanda ntibashima pe, kabanda aciye indaya abajura muri uyu mujyi arazatuje zibivuyemo, ingo zitemana arazubatse bigendeye mu ijambo ry'Imana. None ngo ngukira mu busanzwe itegeko rigenga imiryango ishingiye ku myemerere hari ibyiciro 4 bihabwa uburenganzira bwo gukora. Muri ibyo byiciro itorero niryo risabwa ibintu byinshi birimo inyubako, imikono y'abantu 1000 n'ibindi. Guhagarika kwa Grace mu byatewe n'uburyo yakoraga byari bihabanye n'ibyo yemerewe gukora. Pastor Julienne Kabanda mu mategeko ntabwo ari mu nzego z'ubuyobozi bwa Grace Minister. Ubuyobozi bw'iyi ministeri buhagarariwe na Kabanda Stanley, umugabo wa Pastor Julienne. Uyu Kabanda Stanley afite itorero ryitwa Jubilee Revival Assemble. Mu gusaba ibyangombwa bya Grace niryo ryari itorero bigaragara ko ishamikiyeho. Kuwa mbere Gicurasi abayoboke 500 ba Grace Minister babatirijwe mu mazi menshi mu gikorwa cyabereye kuri Tennis Club mu Rugunga. Uyu mubatizo usibye kuba warakozwe n'abantu batabifitiye uburenganzira, wanakoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko. RGB kuwa 7 Werurwe 2025 yarashyize hanze amabwiriza asaba amatorero ko abashaka kubatiza bajye babikorera hari insengero zabo kugira ngo bikure ibikorwa byari bisanzwe bikorwa byaho abantu bajya kubatizwa mu bishanga, mu migezi n'ahandi hashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Iyo ministeri ishaka kujyaho itegeko rizasaba gutanga urusengero zishamikiyeho ziba zikora nk'ishami rishinzwe ibikorwa by'iterambere by'itorero. Ubirebye mu buzima bisanzwe ni nk'uko wagira ministeri ukajya n'ikigo cyishamikiyeho gishyira mu bikorwa ibyo ikora cyane biganisha ku iterambere. Hari amakuru haravuga ko ubwo Grace yasabaga ibyangombwa yiyandikishije nka ministeri kandi uburenganzira ihabwa ntiharimo gusenga, yo yabirenze yitangira gukora ibikorwa by'amateraniro kandi atari byo yagenewe gukora.